Nize umva mahita mu dufite na yahe. Nawe kujya mu mazi tukishakiramo murambo. Ntabwo umurambo wakwangirika hejuru y'abantu babiri. Twese tubajyamo. Ntabwo abantu polisi ntabwo ishobora kwitora ngo ireke umurambo uboreramo hariya. Uzakira gute se ko polisi uhamagara umwe akakubwira ngo ubufasha buraje, ubufasha buraje. Ubwo turi kujyamo umuntu wacu. Kigali Clipper Zone niyo salo ya mbere iri muri uyu mujyi wa Kigali, nyamuneka yita kuba star ibyamamare byose bitandukanye, ariko by'umwihariko usibye no kuba ari umwihariko wo kuba ari salo yibandwamo cyane n'ibyamamare, ni salo ikwiriye kuba ijyamwo buri muntu wese wumva ko ashaka ubuzima bwiza, kubera ko hamaze kwaduka indwara z'ibyorezo zitandukanye harimo Marburg, harimo ubushita bw'inkende n'izindi, kandi izo zose zishobora kwandura kuko umuntu yagukozeho nta bwirinzi. Ino salo yo itandukaniro buri mashini bakogoshesheje ntabwo ariyo bogoshesha undi mukiriya, kuko ibikoresho birahari bihagije. Amakuru y'urupfu rwa Gatoya Jean wari usanzwe ukora akazi ko gukora ku cyuma gisya kiri ku isoko rya Kimisagara mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamuhoza, yamenyekanye ku mugoroba w'itariki 12 ahagana ku isamoya z'umugoroba, gaho yaragiranye amakimbirane n'umwe mu basore bari barimo gukinana umukino wa biyari, bagapfa amafaranga inote y'igihumbi, ibyaje guteza imvururu, bakamanuka barwana kaburimbo yose bagera kuri sitasiyo ya Kimisagara, ngo bakarwanira mu muhanda rwagati, bagasa nk'abafunze umuhanda, ibinyabiziga bikabura uko bitambuka, hakaza kugobokwa polisi. Polisi ikabafata ikabicaza hasi, bakaza gufata umwanzuro w'uko Gatoya agomba ngo kujyanwa kuri sitasiyo ya polisi ya Kimisagara, ngo naho uwo barwanaga akajyanwa kwa muganga kuko yari yarumwe mu gatuza. Abanyerondo bashorera Gatoya ngo bamujyanye kuri sitasiyo ya polisi ya Kimisagara, agafumya amakirukanka ashaka gukwepera mu mugezi wa Mpazi, ngo agasanga urukuta rw'amabati agasimbuka agahita agwa mu kidendezi cy'amazi, ari naho yatakarije ubuzima. Abaturage baraye ijoro ryose ngo barindiriye inzego ngo babe babasha gutabarwa bayakurwa muri iki kidendezi cy'amazi. Mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 13 nibwo baje kongera gushyira amajwi yabo ijuru batabaza. Ubwo twahageraga bamwe mu baturage babonye Gatoya Jean agwa muri iki kidendezi bavuganye natwe, badutangarije uko byagenze. Nari muzi yakoraga ku cyuma hariya ruguru y'isoko rya Kimisagara yasyaga, nyine yari arimo ararwana n'umugabo yamujengereje mu muhanda ari kumwirukaho. Bagera kuri sitasiyo, abasekerite baramubakiza, polisi iraza irabicaza bari kumwe, irabumvikanisha irababwira ati uyu nguyu wakomerekeje yari yamurumaguye mu gituza hose, yamuciye ibisebe, aravuga ati uyu nguyu tugiye kumujyana i Gikondo ubundi tujye kumuvuza. Bakibwira abanyerondo ngo babajyane ngo ku murenge bahagurutse, babahagurukije ngo babajyane ku murenge, uwo mugabo umwe ahita avamo arirukanka, nibwo yaje akatira inyuma y'iriya robine iri hari haruguru, araza yinaga mwaharanyerera yikubita mwahangaha, aragenda agera hariya arwana n'amazi kugira ngo arikoga. Polisi iraza ikajya itubwira ngo nta muntu uzi koga ngo agende amukuremo, akamubwira ati nta muntu n'umwe uri mwaho uzi koga. Ariko nyine nyuma y'iminota 5 akiri kurwana n'amazi, twahise tubona nta mazi ari gutera, nta tukajya tubona agafuro hejuru kari gushoka, nibwo twahise tuvuga ko umuntu yarangiye. Byabaye mu masaha moya umugoroba, umugongo yageranye n'amakimbirane n'umugabo bari bari kumwe, basa nk'abayobozi bashaka kubunga, we agira ubwoba arahaguruka arabacika, amanuka yirukanka aza ageze hariya buri nzira, nibwo yasosa agwamo hariya. Yarwanaga nayo kuko ari ku mugoroba atabona, twebwe twagira ngo ari gukaraba, nibwo hashize iminota mikeya rero aribira turamubona. Hari kumwe n'abapolisi, abo bari bari bahagarika ku muhanda, nabo byose bari bahari, ariko ntabwo twamenya ngo bakorera hehe. Rurababaje cyane kubona umuntu yinaga mu mazi, bigaragara ko we nimba yabuze inzira, nimba yagize ate, ntabwo twamenya impamvu yinazemo, ariko ni ibintu biba bibabaje. Nyine nitwa Amurindwa Albert. Murindwa Albert. Yewe ukuntu byagenze, kandi turi kuri sitasiyo hararagura Kimisagara, noneho nyakwigendera we yaturutse iraruguru ku isoko rya Kimisagara aza ari kwiruka agakunda umuhungu, undi mugabo wari uri
ngo bari gukina na BR ngo bapfuye igihumbi. Ono ubwo polisi biraje ihageze irahagara kubera batangiye imodoka ziri mu muhanda zahagaze arangije barabafata babicaje mu gihe ari kwisobanura abara unyakwigendera arahagurutse arirutse yirutse nk'aho twakagiye kumufata kwamufata akikaraga kugira ngo ahubwo agiye kugwa mu modoka uwamufataga wese nta n'umwe wabashaga kumufata kuko yahitaga yikaraga abaducitse gutya tuza tumwirukankaho ageze hariya ahura na biriya bibati babura uko abinyuramo nubwo ahise asimbukamo hariya asimbuka agira ngo ni ahantu hagufi birangira gutya noneho umuntu yamufataga akakwikura akagukubita igitugu wakamufasheho akagukubita igitugu ukagwa hasi ese amanuka gutya abantu kubera ko bamanukaga bavuga ati uwo muntu ngo ni mumufate we yamanutse atubyiga nibandi bamwirukaga mu aho yaravuye bari bamukurikiye ariko yari yabacitse. Abaturage bavuga ko urupfu rwa Gatoya Jean nubwo rubabaje ngo ariko hari isomo barwigiyeho. Wabasha kwiruka bigaragaza ko hari ikihunga cyangwa se tagira n'iki sinabona uburyo nabivuga. Byaje kugera ku isaha y'isatanu nta butabazi barabona bwa polisi ikura imirambo mu mazi abazwi nka marine ibyatumye abo mu muryango wa Gatoya bijujuta bashyira amajwi juru bagira bati mwanzuro dufashe nubwo kwigira mu cyuzi tukarubamo umuntu wacu ntabwo nta yandi mpitamo mwamushatse kubasanga he saa kumi n'ebyiri z'umugoroba tujya ku cyicaro gikuru cya polisi Kacyiru tujya ku karere ka Kicukiro ka Nyarugenge tujya ku murenge wa Kimisagara na n'ubu ubuze urumva amaherezo ari ayahe batubwiye kuko badukuriramo umuntu saa kumi n'imwe za mu gitondo mu rukerera batubwiye twebwe tubyikorere ubuze urumva amahitamo dufite ni ayahe nawe kujya mu mazi tukishakiramo umurambo ntabwo umurambo wakwangirika hejuru y'abantu babiri twese tubajyamo ntabwo abantu polisi ntabwo ishobora guhitora ngo ireke umurambo uboreramo hariya ibi mwabyakiriye mute ubyakira gute se ko polisi uhamagara umwe akakubwira ngo ubufasha buraje ubwo turikuriramo umuntu wacu batubwiye guhera nijoro baratubwira ngo baraje bamukuremo guhera nijoro kugeza aya masaha urabona isaha tanu n'iminota mirongo itatu n'itanu z'amanywa haje kugera polisi ndetse n'abafite ubunararibonye mu gukura imirambo mu mazi bahita binjira amazi ubwo bifashishije urushundura rusanzwe rwifashishwa mu kuroba amafi umurambo wa nyakwigendera bawukuramo nko guhumbya umujyi wa Kigali iteka duhora duhabwa amabwiriza yo kuba turangwa n'isuku Kigali ikeye rero mugomba kuyibamo mugenda mu modoka zikeye kandi zogeje zujuje ubuziranenge ugahitamo ikinamba kimwe rukumbi bakita New Class Kaoshi ni ikinamba cyiza cyane giherereye mu gisimenti iruhande rwa Kamageni Place bakogereza imodoka yaba moteri yaba imbere mu modoka ndetse n'inyuma ukayicyura imodoka isa nk'uko yavuye mu ruganda ikindi bafite ibikoresho kabuhariwe ushobora kogeshwa bayogesheje intoki gusa cyangwa se bakaba bayogesha imashini zabugenewe ikindi imodoka ikaba ifite umutekano wuzuye kandi wizewe wabahamagara kuri 0788 5063 68 New Class Car Wash niyo nguhitiyemo ifite abanamba babigize umwuga ushobora no kubahamagara bakaza kuguha serivisi iwawe ndi kumwe na Savvy Tour and Travel Agency ni kampani y'ubukerarugendo muri iyi minsi turimo kugufasha ku bijyanye no gukora kwaplika ibijyanye na green card kugira ngo ube wabasha kujya kwiturira ku mugabane wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika usibye n'ibyo kandi tubafasha gukora visa application tukaba tubafasha muri serivisi zo kubaha imodoka zibatembereza mu gihe mwaje mu gihugu cy'u Rwanda nk'abanyamahanga cyangwa se abari imbere mu gihugu mufite ibirori dufite imodoka zibatembereza n'inshuti zanyu Savvy Tour and Travel Agency dukorera i Remera
iruhande rwo kwarando kuri station cya ihari uhita ubona ibyapa byacu cyangwa se ukaba waduhamagara kuri 0788 3695. Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yaje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Werarisi Gahonzire, aho yagize ati: aya makuru twamenye masaha y'umugoroba agana mu masaha moya ubwo abaturage baduhamagaraga ko uyu gato yari asangiye na mugenzi we, nyuma baza gushwana abivuye ko bakinnye biyari batega amafaranga. Uyu rero nyakwigendera gato ntiyayatanga, ubwo yatangiye gushwana na mugenzi we biza kumuviramo ko barwana, birangira uyu gato ahunze kuko abaturage bari bamaze guhamagara inzego z'umutekano ngo zitabare, yumvise ko zije ahita ahunga. Mu guhunga rero nibwo yaje agwa muri uyu mugezi, akaba rero twihanganisha umuryango wiwe kuko kubura umuntu ni ikintu gikomeye. Ariko nanone tugira inama abaturage bazajya birinda kujyana amakimbirane cyane cyane ashingiye ku kuba batega amafaranga umwe ntayatange, bityo bikavanamo kuba barwana bikageza no ku rupfu nk'urunguru. Ku kuba abaturage bari bamaze gufata umwanzuro wo kwikuriramo umurambo wabo ndetse bigatuma barya karungu, hakibazwa impamvu polisi yaba yakerewe. Umuvugizi wa polisi nabyo yagize icyo abisobanura. Ubona byawe masaha nimugoroba kiri ijoro masaha moya, ubutabazi rero nk'ubu ngubu ntabwo bukorwa nijoro, bukorwa ku manywa. Akaba ari nayo mpamvu abapolisi baje muri iki gitondo kugira ngo tubanemo uyu muntu, kugira ngo murabona ko avuyemo, ubu gisigaye ni gahunda zo kumushyingura. Kubera ko gato yari yamukomerekeje yajyanywe kwa muganga ibitaro bya Kacyiru kugira ngo avurwe. Abaturage baturiye iyi ruhurura ya Mazigabanya umurenge wa Kimisagara ndetse n'uwa Gitega basaba ko ubuyobozi bwa kagombye kugira icyo bukora, iyi ruhurura ikaba yazitirwa cyangwa se iki kidendezi kikaba cyakorwa ngo kubera yuko uyabaye umuntu wa gatatu uhatakarije ubuzima. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Wabuze umuntu uvuga ko yabuze icyo gukora cyangwa uri umwe muri abo, reka nkurangire umuhuza Business and Training Center UBTC, ishuri rikwigisha. Mu byo bakwigisha harimo patisserie ndetse na brangerie, bakakwigisha gukora amasabune n'amavuta, bakwigisha kandi multimedia harimo journalisme, gukamera ndetse no kweditinga hamwe no gukora filme. Banakwigisha kandi photography, graphic design, gukoresha social media zitandukanye, arimo kwigisha abantu uko bakoresha YouTube channel, ibijyanye na bariste, birimo gukora ikawa, ice cream ndetse n'ibindi. Mu muhuza Business and Training Center wabahamagara 0782 43 34 35 cyangwa se 0782 79 21 87. Ngwino uhahe ubumenyi, unahabwa amahirwe yo kububyaza umusaruro.